Ibihe byiza, inshuti bakunzi ba Theo Barasa Network. Nimukore subscribe, like ndetse munasharinge. Abagabo baracyahohoterwa Ndashaka n'abagore kugira ngo numve icyo babo, icyo bahohoterwamo. Bakaruca bakarumira. Reka numve icyo bahohoterwamo, numve ko ari ibyo nzi n'ahandi rangi. Nawe tubwire niba ari ibyo usanzwe uzi ibindi. Mu karere ka Huye hari abagabo bahohoterwa n'abagore babo bakabihisha kubera impamvu zitandukanye, zirimo no kwirinda gusekwa n'abaturanyi. Aba bagabo baganiriye n'igitangazamakuru cya leta bagaragaje ko iryo hohoterwa bakorerwa n'abagore bashakanye binyuze mu kubabwira amagambo abahoza ku nkeke, ubusinzi ndetse n'ubusambanyi. Byo si aba bagabo bagihura n'ihohoterwa bakorerwa n'abo bashakanye ngo bahisemo kwicecekera banga gusekwa n'abaturanyi babo ndetse na bamwe mu bayobozi b'inzego z'ibanze. Ngaho injira mu Urumva, ihohoterwa. ikintu nshaka kuvuga, nabo muri Huye hano, inkuru niyo muri Huye. Niyo muri Huye. Mu karere ka Huye. Dukesha igitangazamakuru cya leta. Urumva, baravuga ko bahohoterwa. Aba ngaba batinyutse kubivuga. Wari uzi ko abadatinyuka kubivuga aribo benshi? Aba ni abatinyutse kubivuga mu karere ka Huye, urumva, babitangariza igitangazamakuru cya leta. Hari abandi umunyamakuru ajya kubaza ngo bimeze gute, akamureba, akamuseka, akicecekera. Umugabo agahohoterwa. Aye, akamwihorera. Noneho byamaze kujya mu bagabo, hari n'abagabo bandi bagenzi babo nabo babahohotera. Abagabo bahohoterwa n'abagore babo, barangiza ahubwo bagahohoterwa n'abagenzi babo b'abagabo iyo bababwiye kino kibazo. Urumva, bwana Duniya, ukaza ukambwira ngo umugore wanjye aramuhotera, nkahita nkubwira ngo ubundi se wowe uri umugabo, ni gute umugore guhohotera? Urumva atari iryo hohotera? Ubundi umugore akoresha gute? Akoresha gute? Agutuka gute mu rugo, mu rugo rwawe? Mu rugo rwawe. Ahohotera gute? Undi mugabo agahita amubwira ati siko nta bwenge ufite. Urumva ihohoterwa bano bagabo Biturutse ku mugore bashakanye uzakurikirane igere ku neza. wundi. Iri hohoterwa rikorera abagabo n'abagore babo, ntabwo ari abagabo, ntabwo ari abagore babo bonyine bari bakorera, n'abagabo bagenzi babo barabibakorera mu magambo, bakanabibabwira ati so uri umugabo, umugore iwawe araguhohotera, akagutuka, akagukubita ishyi, Akakwima ibiryo. Akakwima ibiryo ari wowe wahashye, ubwo se wowe uri umugabo mu rugo? Ariko uzi ko uvuze gutyo? Undi ara Uvuze gutyo, noneho uciye mu ijambo, unyibutsa nyine ngo ukuntu abadamu ubundi basesereza umugabo. Amubwira ati arabyarura, agacunga umugabo yicaye, noneho akabizana akubita hasi igisorori. Pa. Umugabo yavuga ati se ubu ngubu uri mu biki? Ndi mu biki se? Ngo pfa kubirya, ngo ubundi se ngo wabihashye. Ati pfa kumenya, ubundi wabihashye. Noneho umugabo ngo yakwihangana akabirya, gataka akamubwira ngo ukuntu nyine abagore kuri vuga ngo aha ngo cyo ngo ahagazwe, ngo inda yawe niyo guhingirwa, si iyo guhahirwa. Urumva neza iryo hohoterwa, none ugasanga rihoraho buri munsi, buri munsi, buri munsi. Noneho abo bagabo bahura n'ibyo bibazo, uzanakurikira neza, bwana Duniya, abo bagabo bahura n'ibyo bibazo batinya kubivuga, batinya kubivuga. Abatinyuka muri iyi mibare bashyize ahagaragara, usibye ko iby'imibare ngiye ntajya nabyemera, kuko burya rimwe na rimwe usanga n'abatagaragaye. Usanga hari abatagaragaye cyangwa hanabayeho kwibeshya. Urumva, ahubwo icyo abantu bazi, nawe mu bushishozi bwawe nk'umunyamakuru, iyo ugiye kureba, ukareba neza, ugasobanura, urumva, ukanavuga, ukaganira n'abantu batandukanye, tuvugishe ukuri rwose, nta nubwo ari imyaka 5, nta nubwo ari imyaka 10. Reba iyi foto. Banza wumve, abagabo bamaze imyaka myinshi bahohoterwa, abenshi bapfiriye muri Nyagasani. Ntabwo bivuze ko n'abagore badahohoterwa. Banze gusuzugurwa. Abagore barahohoterwa, ariko abagabo bahohoterwa, ahohoterwa na wa mugore, yarangiza agahohoterwa nande? Agahohoterwa n'abandi bagabo. Nta nubwo ari abo gusa, yarangiza agahohoterwa n'abana. La plupart y'abana bajya ku ruhande rwa ba nyina, uzabikurikirane neza, urumva. Bakavuga ati ni umukoraho, ati bamwe ibyo avuga ni ukuri. Ati bamwe ibyo avuga ni ukuri. Ubundi wowe uri Ati ubundi se ubundi wowe papa, wo uri umuntu wowe. Akaracisha avuga ati wowe uri umugabo. Yaramubyaye, ati se ubundi wowe uri umuntu, utumari iryo ryose ni Tumariye iki? Njye ndashaka kubwira abagabo bahura n'izi ngorane, bahohoterwa n'abantu bagera kuri batatu. Bajya no mu buyobozi bati Ibice bitatu, ibice bitatu. Noneho hari n'aho bagera Mu buyobozi. mu nzego z'ibanze cyangwa z'ubuyobozi, nazo zikababwira se ubundi wowe uri umugabo nyabaki. Ubundi wowe utabasha gukemura ibibazo by'iwawe, ubasha ubundi gufata. Umwe babaye bangahe? Ni ibihande bine, ni ibice bine. Ugasanga uwo muntu ahohotewe n'abantu bane mu rugo. Harimo umugore umuhohoteye, urumva abibwiye abagabo bagenzi be, nabo baramuhohoteye, haje abana, ageze no mu buyobozi. Mu buyobozi bwose, tuzavugisha ukuri, mu muco wa Kinyarwanda, uzabikurikirane neza, baraza kuvuga ati: "Ujye wari umugabo nyabake, ni gute?" Ni gute? Ugasanga ba bantu bapfiriye, babyita ngo ni ugupfira muri Nyagasani. Nyagasani. Ntubireba hariya. Reba, kuva mu myaka 15, umugore akuri hejuru kuriya. Kuriya ari kumutunga agatoki, undi ameze gutya. Bivuze ngo yagushatsemo impande ngo murwane, RIB yinjiremo. Yinjiremo aribwira ngo ngaho nkoraho se. Ngo ese uri umugabo? Wowe uri umugabo. Wowe nagushatse gute ubundi? Cyangwa Undi ngo ko ushaka abagabo bandi ntuzi aho baba. Ibyo bintu birakabije. Abantu batubwiye Biranababaje. ihohoterwa Gusa y'abagabo bakorera abagabo abagabo. bararikorerwa bagaceceka gusa, n'abagabo barahari bahohotera abagore. Birahari. Birahari Biravugwa. cyane, kandi Kandi abagore bakunda kubigaragaza. Abagabo bahohotera abagore kandi nabo barahari benshi. Gusa ariko nanone ni ukuvuga ko impande zose zirahohoterwa. Ariko si bose bemeye. Zirahohoterwa, zigahohoterwa, ariko iyo ugiye mu mibare cyangwa ibiki, usanga bigaragaza ko buri gihe abagabo atari bo bahohoterwa cyane. Siko bimeze. Nibyo, reka nkunganirize Uzakurikira gatoya. neza. Ubu ndimo kwibaza, ubwo bamwe mu bagabo si baba barasomye igitekerezo cya Socrate, ukuntu ngo yihanganye. Wabyumvise? Socrate yari afite umugore witwa Xantippe, ngo mubi, uteye ubwoba, ariko ku mubiri ari mwiza, uteye ubwoba ku buryo ngo babwiraga Socrate, avuga ati: "Se uriya mugore kari mubi?" Bakunda gukora kariya kagore, banyumve, ntabwo nutukanye, ndimo kuvuga nyine bya Socrate yakoreshaga, ngo kariya kagore kawe ngo wazakirukanye. Socrate akababwira ngo nyine kamuzengereje, avuga ati: "Uriya mugore ni mubi, uzamwirukana," iki byose. Socrate akavuga ati: "Se mwebwe abanyu Iko mutabiruka?" Akanjye kari gatoya, kanzengereza kuriya. Ubwo mwebwe noneho abanini bigenda bite? Abanini bimeze Ariko ngo Socrate, ko bafite rigufi. uzi ko ari umugabo ngo w'igitinyiro kandi w'umuhanga. W'umuhanga, w'umufilozofe. Ngo rimwe yaragiye agiye mu nama, ngo umugore ahagarara hejuru ya etaje mu nyubako ya gatatu, afite document ngo z'ingenzi, ariko yamuzengereje n'ubusanzwe, gafata indobo nini yuzuye amazi, arangiza amucuranuraho. Ngo Socrate noneho agaruka avuga ngo gashi ngo: "Madamu," ngo, "hari imvura iguye ngo inyagiranye jyenyine." Ijyanye. Urakumva? Inyagiye jyenyine. Umugore ngo arazi ko agiye kumukubita, noneho ngo izina rya Socrate rigahindana. Rigahindana. Yari yamuporovotse. Yari yamuporovotse Yari birenze. Yabishaka. Ko bamubwira ko yamumuriye n'amazirantoki, ariko Socrate akabyihanganira. Uyu munsi abagabo kuki baripfana? Urumva impamvu baripfana? Ngewe ikintu nakurikiye, ukurikije nubwo abantu ikiremwa muntu cyashyizeho amategeko, amategeko ntabwo akemura byose, tubyemere, bwana Duniya. Nubwo ikiremwa muntu cyashyizeho amategeko n'Abanyarwanda bagashyiraho amategeko, ariko amategeko ntabwo akemura Ntabwo byose. akemura byose, ni ukuri. Hari ibintu rwose byakemurwaga neza mu buryo bw'umuryango, Wavuze neza. biciye mu muco. Rwose ugasanga abantu barubahana, hakaba no kwihanganira. Ndemeranya nawe 100%. Ariko ibyo bintu ubu ngubu birimo kugenda birangira. Umuntu wese n'amategeko. Biri kurangira n'amategeko. Ni nayo mpamvu usanga ibyo bibazo birimo gukomeza kwiyongera mu miryango, umugore n'umugabo bagahangana bitarabagaho. Bumvishe nawe n'uburinganire. Ubundi rega umugore n'umugabo bakwiye kuba buzuzanya, ariko ntabwo bamera kimwe. Ntabwo bamera kimwe. Niyo mpamvu Niyo uganiriye nabo barabikubwira. Abandi barakubwira, abashyigikiye ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye, barakubwira ngo bagomba kungana, ngo ntawe urutse undi. Mbese njyewe nzatwita se? Ngo ntawe barashaka kubigusobanurira. Sinzatwita. Bashaka kubigusobanurira. Njyewe nzohereza Bashaka inanga kubigusobanurira muri irinda. ubwo buryo, ubyemere cyangwa ubyange, ariko ugomba kwemera iryo hame ko abantu bagomba kuringana gutya 100%. Ariko iyo ushyize Itegeko. muri réalité, usanga ibyo bintu bigoye. Hari akantu rero. Tuvuge, twe tuvuge nk'abanyamakuru. Reka mention. Ntabwo turi abanyapolitiki. Tuvuga abanyamakuru. Nk'abanyamakuru. Reka mentioninge Rutayisire. Rutayisire aherutse kuvuga. Pasiteri Rutayisire. Rutayisire. Pasiteri Rutayisire ni umwe mu bapasiteri nemera utanga, bavuga ukuri, adaciye no ku ruhande, kandi ubutumwa bwe bukumva. Bukumva Kandi ntabwo n'ingeri arya zose. iminwa. Ntabwo arya iminwa. Ntabwo ahengamira Ntabwo ku ahengamira idini. ku ruhande runaka. Nta dini ahengamiraho, nta nubwo ahengamira ku mugore, nta nubwo ahengamira ku mugabo. Ibintu bigenda gutya. Yaragarutse akanyongera ebyiri, agaragaza ko ubwuzuzanye mu rugo bukwiriye, ariko avuga ikintu kimwe n'abagabo nabo ngo bakwiriye kujya kwanza ku ruhande rw'abagabo, bakwiriye kumva. Mu myaka yashize abagabo nibo bakoraga akazi, umugore avuga ati agomba kuguma mu rugo. Umugore ari uwo mu rugo. Uyu munsi umudamu yahawe ijambo. Uyu munsi urasanga ayoboye kampani y'abantu 40, ari CEO. Uri kubyumva? Ariwe kizigenza. Ari kizigenza. Noneho wa mudamu kugira ngo agere mu rugo, urumva yatangiye akazi saa 1, ageze mu rugo saa 5 z'ijoro. Yagiye no mu nama nawe ahantu hatandukanye. Hose. Kandi nawe ayoboye abagabo 35, kandi nabo ngo bakomeye b'ibihangange. Bakomeye. Akagera mu rugo agasanga umugabo nawe ngo ameze gutya. Umugore agomba kunzanira ibyo kurya, agomba kuntekera, agomba kuba yamenye ko n'ishati y'ejo iteye, ibintu byose. Kandi bose bagendeye rimwe mu gitondo, bagarukiye rimwe. Aravuga ati ibi birakwiriye ko bikwiriye guhinduka, umugabo akamenya ko wa mugore nawe ari urwego agezemo rw'imitegekere. Biragoye ko uzabwira umugore w'umu CEO ibyo bintu byose ngo umutegeke kandi yaje ananiwe. Nawe uca bugufi, ubikore. Ubikore. Cyangwa ubyikorere. Cyangwa se nyine wemere ibyo umukozi aguhaye. Ariko aranagaruka nanone ku ruhande rumwe. Nanone bamwe mu bagore, kenshi bamwe mu bagore, nk'uko bivuze, sibyo? Bamwe mu bagore bafata icyubahiro bafite, bashaka kucyapurika mu rugo. Hey, njye ndi kanaka, ndi kanaka, ngomba kumera gutya, akibagirwa mu rugo. Ariko akabona izindi nyigisho ngo nazo ngo zipfuye, zipfuye zo mu bapasiteri cyangwa se abihaye Imana, bavuga bati ngo niba waba uri kapiteni, niba waba uri majoro, niba waba uri CEO, niba waba uri kanaka, ugomba kugera mu rugo ngo ukaba umugore nyine, noneho ngo ibintu byose umugabo yavuga ukitsamura. Ugacisha bugufi imbere y'umugabo. Mo kubyumva, avuga ati ntabwo isi y'ubu ngubu ariko imeze. Isi y'ubu ngubu iragusaba kuringanira nk'uko wabivuze. Rero n'abagabo nabo bakwiriye kumenya ngo Kuringanira mukanuzuzanya. Bakuzuzanya. Bakwiriye kuva muri za nyigisho ngo umugore nkorera ibi ngibi, ariko n'umugore nawe namenye ko hari ibyo atabasha, akeneramo umugabo. Cyane. Buzuzanye. Buzuzanye. Uburinganire ni ukuzuzanya. Ibi bimeze nka bya bindi wahoze usobanura ejo bundi by'aba féministes bakora ubuhezanguni, bakumva ko ngo gukora ku mukobwa, gukora ku mugore aribwo basakuza, aho ugasanga ahubwo bakwiriye kujya ku mpande zombi. Sibyo? Bivuze ngo rero baba kuzuzanya. Bitabaye ibyo rero, ariko n'abagabo nyine nabo batinyuka akoze ubundi akoze kuko ako nabo biragoye. Nimukore subscribe, like ndetse munasharinge.